Niki cyagufasha kwakira mugenzi wawe ukwari rwa rukundo rutanga uburenganzira n'amahoro ikazi ku rubuga uri uwagaciro uyu munsi ndasunikirwa kuvuga kukwakira mugenzi wawe kukwakira wa mugenzi wacu kuko kenshi na kenshi usanga twitwa ko dukunda bagenzi bacu yaba uwo mwashakanye yaba wa mwana uwo mukorana ya nshuti uwo mubyeyi uwo mubana wa wundi w'agaciro kuri wowe witwa kukunda ariko ugasanga icyabaye urukundo gihindutse gushaka kumuhindura cyangwa twe tukibura tubyita urukundo ibi byaraturutse mu kudasobanukirwa neza ndetse no mu gukorera mu kunezeza nabyo tubyitiranya n'urukundo niyo mpamvu nateguye iki kiganiro kigufi cyane kirimo indi mitekerereze aho dukoresha urukundo rutanga uburenganzira rwo rudufasha kwakira mugenzi wawe mugenzi wacu kuri njye akaba ari rwo rukundo nyakuri murisanga mwe bashya muri twe njye ndi Ivete Ingabe umwari ukubona nk'uw'agaciro kuko uhishwemo iby'agaciro uru ni urubuga rw'abagore n'abagabo biyemeje kwirenga mu buzima aha turatuje turahumeka turiga ndetse tukiha uburenganzira bwo kuba abo turi bo aha duharaniye guhindura imitekerereze yacu ari byo bizahindura ingiro zacu maze tugatera imbere tukaba babandi beza barabagira imbere n'inyuma bageze ku byiza bibafitiye akamaro kandi bifitiye isi akamaro ku rundi ruhande ntanga ibiganiro kurushako ariko cyane cyane bifasha abari mu rushako rwangiza tudatinze rero icyadufasha ni kubera urukundo ukunda uwo muntu ugiye kurekura icyo gitekerezo kikubuza gutanga uburenganzira urekure icyo kintu gihisha ubwoba gituma ushaka kugenzura iyo situation wowe wishyire mu mwanya wo kwigenzura ugenzure iyo mitekerereze yawe amarangamutima wumve uko umerewe ndetse urebe ikiza kuba niwemera gukorera muri ubu buryo ngiye kuvuga hasi kandi utishinje icyangombwa nuko wigenzura aho kugira ngo ugenzure situation icya mbere uramuha uburenganzira bwo kwihitiramo gufata ibyemezo nubwo bwose ushinja ko icyo cyemezo gifashwe kitemewe numara kubikora ni wowe wo kugenzura ya mitekerereze amarangamutima usobanukirwe ubwo babihishe noneho wige gukorera mu rukundo ubwo bwoba bihishe ugomba kumenya uko ugomba kubana nabwo ariko utanze uburenganzira ukoreye mu rukundo kuko ubwo bwoba hari icyo ukubwira icya kabiri muhe uburenganzira bwo kuba umuntu ni ukuvuga abashe kukwereka izo ntege nke ubwo bwoba ndetse no kukwereka umurongo ntarengwa utagomba kurenga ni ukuvuga ko akwereka amahame ye ukabasha kuyubahiriza icya gatatu itegereze iyo mikorere imyitwarire ye uvanemo ibyiza utagiye mu gushinja no kugaya icya kane ni ukumva ko udashobora kunezeza mugenzi wawe ahubwo ko we agomba gushaka umunezero we bwite icya gatanu ni ukwemera ko mwembi muri ibiremwa bibiri bitandukanye kandi utamushinja icya gatandatu ni ugutanga inama no kumuyobora udategereje ko uzabyiturwa cyangwa uzabikorerwa icya karindwi ni ukumva ko nubwo utemeranya nawe iyo myitwarire ye
buri wese yifuza gukora experience ari wowe ari we iyo myitwarire ye udakunze ntiwemeranywa nawe ariko muri wowe ugomba kumva yuko iyo myitwarire ayifite kubera ko agomba gukora experience kugira ngo azabashe kuba uwo yaremewe kuba we. Igikurikiyeho ni ukumureka agahitamo uko ashaka gukora ubuzima bwe kandi akiyemerera ingaruka. Ngibyo bimwe byagufasha kurekura ugatanga uburenganzira ukakira mugenzi wawe rwa rukundo rutanga amahoro rukaboneka. Ibi nzabivugaho birambuye mu biganiro bikurikira. Kuri bamwe wenda mushobora kutabisobanukirwa neza, hari abandi bashobora kuza kubisobanukirwa. Kubatabisobanukirwa neza ndabazirikana nzabivugaho birambuye, ngende ntanga n'ingero ku buryo mubisobanukirwa neza mukabasha kubikoresha noneho mugatera imbere. Twige gukunda bagenzi bacu, yaba uwo mwashakanye, umubyeyi wawe, umwana wawe, yanshuti yawe, wa wundi mukorana, wa wundi w'agaciro ukunda mu buzima bwawe. Dutanga uburenganzira dukoreye mu rukundo, tudakoreshejwe n'ubwoba bwacu bwite bubitse byinshi tugendana. Mbaye mbashimiye muri abagaciro, mukore subscribe ubutaha mutazacikwa n'ibiganiro byiza bisohoka, ndetse mukore like ibituma menya ibiganiro mukeneye. Mufite ibari ku mutima ntimuterwe rwose, mwanyoreza ubutumwa kuri 00 31 35 75 27 487. Subiremo 00 31 35 75 47. Muri sanga ndasubiza, funguye amaboko yombi mbashe kwafata ikiganza, maze mwemwe mubashe kuba abo mugomba kuba bo, naho mu kiganiro gikurikira.